Igitabo Ubuzima bufite intego, umunsi wa 13, kuramya kunezeza Imana. Ukundishe Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose, n'ubugingo bwawe bwose, n'ubwenge bwawe bwose, n'imbaraga zawe zose. Mariko ibice 12 umurongo wa 30. Imana iragushaka wese. Ntabwo Imana ishaka igice kimwe cy'ubuzima bwawe. Igusaba umutima wawe wose, ubugingo bwawe bwose, imbaraga zawe zose. Ntabwo Imana ijya ishishikazwa n'ubwitange bw'igice, kumvira kutuzuye, cyangwa guhabwa ibisigarira by'igihe cyawe n'amafaranga yawe. Imana ishaka ko uyiha urukundo rwawe rwose, atari uduce duto duto tw'ubuzima bwawe. Umusamariyakazi yigeze kugerageza kujya impaka na Yesu ku by'igihe, ahantu n'uburyo bwiza bwo kuramya Imana. Yesu amusubiza ko ibyo bigaragara inyuma ari iby'agaciro gake cyane. Aho usengera ntihafite agaciro kangana n'igituma usenga cyangwa urugero wiha Imana iyo uyiramya. Hari uburyo buri bwo n'uburyo butari bwo bwo kuramya Imana. Bibiliya iravuga ngo dukwiriye gukomeza ubuntu bw'Imana kugira ngo tubone uko dukorera Imana nk'uko ishaka. Hari ibintu bine biranga uko kuramya Imana ishima. Imana irishima iyo tuyiramya mu buryo buhuye n'uko iteye. Abantu benshi uzumva bavuga ngo njye nibwira ko Imana iteye itya, bagatangira kukubwira Imana bakwifuza gusenga uko yaba iteye. Ariko ntidushobora kwicara ngo twiremere ishusho y'Imana itaturushya cyangwa ihuye n'uko tugenda ngo abe ariyo turamya. Ibyo ni ugusenga ibigirwamana. Kuramya Imana bigomba gushingira ku kuri kw'ijambo ry'Imana aho kwishingikiriza ku buryo dutekereza Imana. Yesu yabwiye wa mugore w'Umusamariyakazi ati: "Abasenga by'ukuri basengera Data mu mwuka no mu kuri, kuko Data ashaka ko bene abo ari bo bamusenga." Gusenga mu kuri bivuga gusenga Imana nk'uko yatwihishuriye muri Bibiliya. Imana irishima iyo kuramya kwacu bivuye ku mutima. Ubwo Yesu yavugaga gusenga mu mwuka, ntabwo yavugaga Umwuka Wera, ahubwo yavugaga umwuka wawe. Kuko waremwe mu ishusho y'Imana, uri umwuka utuye mu mubiri, kandi Imana yaremye umwuka wawe mu buryo ushobora gusabana nayo. Kuramya ni igihe umwuka wawe ashyikirana n'umwuka w'Imana. Ubwo Yesu yavugaga ngo ukunde Imana n'umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose, yavugaga ko kuramya Imana bigomba kuba iby'ukuri kandi bivuye ku mutima. Ntabwo ari ukuvuga amagambo akwiye gusa, ahubwo ugomba kuba ibyo uvuga ari iby'ukuri k'umutima wawe. Guhimbaza Imana bitavuye ku mutima nta guhimbaza kuba kurimo, nta gaciro bifite, ni nk'igitutsi mu maso y'Imana. Iyo turamya Imana, yireba hirya y'amagambo tuvuga, ikitegereza icyerekezo cy'imitima. Bibiliya iravuga ngo abantu bareba ubwiza bugaragara, ariko Uwiteka areba ku mutima. Kuko kuramya bisaba kunezererwa Imana, bikora no ku marangamutima yawe. Imana yaguhaye amarangamutima kugira ngo ushobore kuyiramya bivuye ku ndiba y'umutima, ariko amarangamutima y'ukuri atari ukwishushanya. Imana yanga urunuka uburyarya. Ntabwo ikeneye abayiza imbere baje kwiyerekana cyangwa kwishushanya cyangwa gukora ikinamico. Icyo ishaka ni urukundo rwawe rw'ukuri rutarimo uburyarya. Imana ishobora kwihanganira ko tuyiramya mu buswa bwinshi, ariko ntishobora kwakira ko tuyiramya mu buryarya. Birumvikana ko kuba ukora ibintu ubikuye ku mutima bidahagije, kuko ushobora kuba uri mu makosa kandi ubikuye ku mutima. Niyo mpamvu Imana isaba ko abayisenga babikora mu mwuka no mu kuri. Kuramya bigomba kuba bihuye n'ukuri kandi bivuye ku mutima. Niyo mpamvu kuramya kunezeza Imana kuba kurimo amarangamutima, ariko kandi gushingiye no ku kuri kw'ijambo ry'Imana. Tugomba gukoresha imitima yacu n'ubwenge nabwo. Muri iki gihe benshi bitiranya kuryoherwa n'injyana y'indirimbo no gukorwaho n'Umwuka Wera. Ariko ntabwo ari kimwe. Kuramya nyakuri kubaho iyo umwuka wawe yikiriza umwuka w'Imana, atari ukwitabira injyana y'indirimbo gusa. Mu by'ukuri, indirimbo zimwe na zimwe zibanda ku marangamutima zibangamira kuramya nyakuri, kuko zituma dutumbira amarangamutima twifitemo aho kurangamira Imana. Ikirangaza cya mbere kikubuza kuramya Imana ni wowe ubwawe, kurangamira no guhangayikishwa n'ibyo abandi bagutekerezaho. Abakristo ntibahuza ibitekerezo ku buryo bukwiye cyangwa bw'ukuri bwo kugaragariza Imana ishimwe ryabo, ariko impaka zabo nta kindi zihishura uretse kuba batandukanye mu mico n'aho bakomoka. Bibiliya itwereka ko hari uburyo bwinshi bwo guhimbaza Imana. Muri ubwo harimo kwatura ibyaha, kuririmba, kuvuga ijwi rirenga, guhagarara hamwe, gupfukama, kubyina, kuvuza impundu, gutanga ubuhamya, kuvuza inanga no kuzamura amaboko. Uburyo bwiza bwo kuramya ni ubukunogera mu kugaragaza by'ukuri urukundo ukunda Imana, bitewe n'aho uturuka ndetse n'imiterere Imana yaguhaye. Inshuti yanjye yitwa Gary Thomas avuga ko yasanze Abakristo benshi baraheze mu mfunganwa iyo bageze mu byo guhimbaza Imana, bigahinduka akamenyero katabanyura aho kugirana ubucuti bususurutse n'Imana. Kandi byose bigaterwa n'uko bagerageza gukoresha uburyo bwo gusenga cyangwa bwo kuramya butajyanye n'uburyo bwihariye Imana yabaremye. Nibwo Gary yatangiye kwibaza ngo niba Imana yaraturemye dutandukanye kandi ikabikora ibigendereye, kuki twibwira ko abantu bose bazakunda Imana mu buryo bumwe? Uko yagendaga asoma ibitabo by'abanditsi bazwi b'Abakristo kandi akaganira n'Abakristo bakuze mu kwizera, Gary yaje gusanga Abakristo baragiye bakoresha uburyo butandukanye bwo kwegera Imana kuva imyaka 2000 Ubukristo bumaze ku isi. Bamwe bashimira Imana batembera, abandi biga, baririmba, basoma, babyina, bahanga, bakorera abandi, biherereye mu mutuzo, basabana n'abandi, cyangwa se bari mu bundi bwoko burenze 12 bw'imirimo. Mu gitabo cye Sacred Pathways, Gary avugamo uburyo icyenda abantu begera Imana. Abakunda ibidukikije bunguka gukunda Imana iyo bari hanze aho babona ubwiza bw'ibyo Imana yaremye. Abakunda gukoresha umubiri wabo bakunda Imana bakoresheje uburyo bukora ku mibiri yabo, bityo bakishimira amateraniro yo kuramya asaba kureba, kuryoherwa mu kanwa, guhumurirwa, gukabakaba n'intoki, atari ibisaba kumva n'amatwi gusa. Abakunda ibya gakondo begera Imana bakoresheje imihango, amasengesho yanditse, ibishushanyo na gahunda zidahinduka. Abakunda kwifata bahitamo kwegera bigira ahiherereye kandi mu buzima buciye bugufi. Abanyamirimo bakunda Imana bahangana n'ibibi, barwanya akarengane, bakora ngo isi ihinduke nziza. Abanyempuhwe bakunda Imana bakunda abandi, bakita ku bukene bwabo. Abizihizi bakunda Imana bakora imyidagaduro. Abashengerera bakunda Imana bayishengerera. Abanyabwonko bakunda Imana biciye mu kwiga n'ubwenge bwabo. Nta buryo na bumwe bwo kuramya no gukunda Imana uzasanga bunogeye abantu bose. Hari ikintu kimwe gusa kidashidikanywa: ntabwo ushobora guhesha Imana icyubahiro ugerageza kuba uwo itakugize we. Imana ishaka kuba wowe. Dore abo Imana Data irimo gushakisha, ni abaza imbere yayo kuyiramya uko bari, nta gukabya kandi nta kwifata uko batari. Imana iranezerwa iyo tuyiramya tubitekereje. Itegeko Yesu yatanze ryo gukunda Imana n'ubwenge bwose rigaruka inshuro enye zose mu Isezerano Rishya. Ntabwo Imana ijya yishimira indirimbo abantu baririmba badatekereza ibyo bavuga, amasengesho basubiramo barangaye by'akamenyero, cyangwa se za haleluya, Imana ishimwe, abantu bavuga kuko babuze ikindi bavuga. Iyo uramya Imana udatekereje, ntacyo uba urimo kuyibwira. Ugomba gukoresha ubwenge bwawe. Bene uko gusenga kudatekereza Yesu yakwise gusubira mu magambo y'ubusa. N'amagambo yo muri Bibiliya ashobora guhinduka akamenyero iyo akoreshejwe kenshi akamenyerwa, abantu ntibabe bagitekereza ku byo bavuga. Biroroha cyane gusenga Imana ukoresheje bene ayo magambo amenyerewe, aho kwivuna ushaka uburyo bushya n'amagambo mashya byo kubahisha Imana. Niyo mpamvu nkugira inama yo kujya usoma Bibiliya mu buryo butandukanye yahinduwemo. Bizagufasha kwagura amagambo ukoresha mu kuramya Imana. Uzagerageze guhimbaza Imana ukoresha amagambo nka "Ushimwe", "Haleluya", "Warakoze" cyangwa "Amina". Aho kuvuga ngo "Tuje kuguhimbaza", ushake amagambo mashya avuga kimwe nabyo nko kugutangarira, kukubaha, kuguha agaciro kawe, kugupfukamira, kuguha icyubahiro, kukuvuga neza. Mugerageze no gushyiraho ibisobanuro. Umuntu aje akakwegera akakubwira inshuro 10 ngo "Ndagushima", watangira kwibaza ngo "Se aranshima iki?" Ngira ngo wakwishimira amashimwe abiri gusa ariko asobanutse, kuruta 20 adafite ibisobanuro. N'Imana nayo ni uko. Ubundi buryo ni ugukora urutonde rw'amazina y'Imana mukayagira urufatiro. Amazina y'Imana ntabwo yapfuye kubaho gusa, agenda aduhishurira amasura atandukanye ya kamere yayo. Mu Isezerano rya Kera, Imana yagiye yihishurira Isirayeli ifata amazina atandukanye, kandi idutegeka guhimbaza izina ryayo. Imana ishaka ko n'uburyo tuyihimbaza mu materaniro buba butekerejweho. Pawulo abivugaho mu buryo burambuye mu gice cyose cy'urwandiko rwa mbere yandikiye Abakorinto, agasoza agira ati: "Byose bikorwe neza uko bikwiriye kandi muri gahunda." Ku by'amateraniro rusange, Imana isaba ko gusenga kwacu kuba gusobanutse ku batizera iyo baje kwifatanya natwe. Pawulo agira ati: "Haramutse hariho abashyitsi bari hagati muri mwe, igihe mushima Imana mu mwuka, baramutse batumvise ibyo uvuga, bazamenya bate igihe bagomba kwikiriza ngo 'Amen'?" Ku bwawe ushobora kuba ushimye neza koko, ariko ba bandi ntacyo baba bungutse. Kuzirikana abashyitsi bari hagati muri mwe mu materaniro ni itegeko ry'Imana. Kwirengagiza iryo tegeko ni ukutumvira kandi niko kubura urukundo. Ushaka ibisobanuro birenzeho, usome igice cyitwa "Worship Can Be a Witness", kuramya bishobora kuba ubuhamya, mu kindi gitabo nanditse cyitwa The Purpose Driven Church, itorero rifite intego. Imana iranezerwa iyo kuramya kwacu kugaragarira mu bikorwa. Bibiliya iravuga ngo: "Mutange imibiri yanyu ibe ibitambo bizima, byera, bishimwa n'Imana, niko kuyikorera gukwiriye." Kuki hano Imana isaba umubiri? Kuki itavuga ngo "Mutange umwuka"? Kuko udafite umubiri ntacyo ushobora gukora hano ku isi. Nugera mu bugingo buhoraho, uzahabwa undi mubiri mwiza kuruta uyu kandi wo mu rundi rwego. Ariko igihe ukiri hano ku isi, Imana iravuga ngo "Mpa icyo ufite." Imana iba ishaka ko bayiramya mu buryo bufatika. Ujya wumva abantu bavuga ngo "Sindi bushobore kuza mu materaniro uyu munsi nimugoroba, ariko turaba turi kumwe mu mwuka." Uzi icyo ibyo bivuga? Ntacyo bivuze na gito. Nta gaciro bifite. Igihe cyose uri hano ku isi, umwuka wawe nta handi ushobora kuba uretse aho umubiri wawe uri. Niba umubiri wawe uri bube udahari, ubwo nawe wese ntuhari. Mu kuramya Imana dusabwa gutanga imibiri yacu nk'ibitambo. Ubundi twumva igitambo nk'ikintu cyapfuye, ariko Imana yo ishaka ko uba igitambo kizima. Imana ishaka kubaho ku bwayo. Ikibazo cy'igitambo kizima ni uko kenshi gikururuka kikava ku gicaniro, kandi natwe kenshi ibyo turabikora. Ku cyumweru tukaririmba ngo "Nimuze ngabo za Yesu tujye mu ntambara", hanyuma kuva ku wa mbere tukigendera uko isi igenda. Mu Isezerano rya Kera, Imana yishimiraga ibitambo by'uburyo bwinshi baturaga, kuko byashushanyaga igitambo Yesu yadutangiye ku musaraba. Uno munsi Imana inezezwa n'ibitambo byo kuyiramya by'ubundi buryo: amashimwe, guhimbaza, guca bugufi, kwihana, amaturo y'amafaranga, gusenga, gufasha abandi no gufasha abari mu bibazo. Kuramya nyakuri bisaba ikiguzi. Dawidi ibyo yari yarabisobanukiwe, aravuga ngo: "Sinabasha gutambira Uwiteka Imana yanjye ibitambo byoswa ntabitanzeho ibyanjye." Ikiguzi cya mbere kuramya Imana bidusaba ni ukwiyambura kwirebaho. Ntushobora gushyira Imana hejuru ngo nawe ujye hejuru. Nturamya Imana ugamije ko abandi bakubona cyangwa ngo winezeze. Ugomba kureka kwitumbira wowe ubwawe. Ubwo Yesu yavugaga ngo ukunde Imana n'imbaraga zawe zose, yagaragaje ko kuramya Imana bisaba umwete n'imbaraga. Hari ubwo biba bikubangamiye cyangwa bitakoroheye, kandi rimwe na rimwe ubikora kuko ari icyemezo wafashe, ukemera kuba igitambo. Kuramya kutarimo umurego ni ibintu bitajyanye. Iyo uhimbaje Imana n'iyo wumvaga bitakurimo, iyo uvuye mu gitanda ukaramya Imana nubwo wari unaniwe, cyangwa iyo witangiye gufasha abandi nubwo wumvaga urushye, uba urimo guha Imana igitambo cyo kuyiramya. Ibyo binezeza Imana. Matt Redman, umuririmbyi uyobora abaramya mu rusengero rumwe mu Bwongereza, avuga ukuntu pasiteri wabo yabigishije kuramya nyakuri icyo ari cyo. Kugira ngo abereke ko kuramya birenze kuririmba, yakuyeho kuririmba mu materaniro yabo bimara igihe yari yagennye, abategeka kwiga ubundi buryo bwo kuramya Imana. Icyo gihe kirangiye nibwo Matt yanditse indirimbo ubu izwi cyane mu bihugu biririmba mu Cyongereza yitwa "Heart of Worship", bivuga umutima wo kuramya. Nzakuzanira ikiruta indirimbo, kuko indirimbo ubwayo atari yo wadusabye. Ureba ahiherereye mu ndiba y'umutima, ukabona hirya y'ibigaragarira amaso, usoma ibiri mu mutima wanjye. Umutima wo kuramya ni ikiri mu mutima wawe. Umunsi wa 13: Gutekereza ku ntego y'ubuzima bwanjye. Ingingo yo kuzirikana: Imana inshakana n'ibyanjye byose. Umurongo wo gufata mu mutwe: Ukundisha Imana umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose. Mariko igice cya 12 umurongo wa 30. Ikibazo cyo gutekerezaho: Ni iki cyanezeza Imana uyu mwanya? Uburyo nyiramya mu bandi cyangwa uburyo nyiramya ndi jyenyine? Ese ibyo nzabikoraho iki?